Se chéri, kutaza ngo tugende? Ujye unyumvira. Chéri, chéri, chéri gusa. Ufite angahe se uri kumbwira ngo tugende? Wowe ufite angahe? Ubu ni Mbese ukujya ntabwo ushaka kujya gutembera? Ntabwo ari Narabavumbuye, tugenda aho nkujyana. Narabavumbuye, ubu nkujyane muri hoteli. Genda nywa ka Amstel gakonje. Amstel ntukareba kari hano. Nkwereke sha, nkwereke ingagi neza. Nkwereke aha ngaha niho neza. Ngo nawe se bimeze bite? Aka ni ka kana kanjye ko mbona kabaye inzobera? Cyane. Nari naragiye mu ruzinduko, ariko ngo ubu ushaka amafaranga rero. Munsi ndabona usa n'umuntu urangira. Iki wamwumvise? Amafaranga se shani, se uba wayampaye? Niba nyafite nayanjye, niba nayafite ibyo ntibikureba. Nose naguhahira n'umwana wawe? Mbese mu nzu nta biryo birimo? Nta kintu kirimo, genda urebe. Ako se Nawe. sha, wakwiye iki ubundi kwa nyoko? Imyenda yawe wazayisubijeyo ukangabanyaho amagambo. Nicyo wankuriye mu rugo uje kunkoza. Kumbwira se umwana ni uwacu, utamwemera umwana amata uragera ugakamisha ari kwa kazungu, nta bindi bigambo byinshi umbwira. Umwana se azahora anywa amata gusa, ntazarya? Azarya, uzamushyire na nyoka mugaburire. Nyoko se ufite? Mama se yaramubyaye. Mama se nyoko isi yakubyaye nawe Nyine azamushyire. Azangaburira, no se azagaburira n'umwana wanjye. Ase ubu koko uri umugore? Ngiki? Ngirwa mugore sha wowe. Ubwo wowe urabona uri umugore? Wowe se ubwo urabona uri umugore? Umugore mu gitondo umwana ngo pampa, wajya umuranjika, wajya umuranjika. Amuranshika se hano ni mu cyaro? Kasiranja ntabwo uyizi, toka wowe. Ahubwo ujye buri ubu nambabaje jyewe, jyewe ubu nambabaje. Ubu ngubu ugiye kwita nanasubira aho nari mvuye, uze kumbaza 2000 nibyo ndaguha. 2 gusa urabona biraduhaza? Ni 2. Hagati n'umwana. Si biswi, uramugura biswi. Nanjye sindarya biswi. Akoba ko mwagiye munyumvira. Ha abagabo twagorwa ngo bibiki umbwire ubu koko ndiyahure koko umugore nishatse, ndiyahure ko umugore nishatse. Wisakuza, fata utwawe usohoke ugende. Sinsohoka. Fata utwawe usohoke ugende, Sinsohoka. nta bintu byinshi tuvugana. Sinsohoke njye, sinsohoka, wamfashe ndi n'umwana. Aka kanako nicyo saba gufasha uri umwana. Ni wowe nyine. Ikiyo niwe mwavukiye rimwe cyarapfuye ahubwo ndebera wafashe ku ngufu wowe, ngenda iribwa. Mfite imyaka ingahe? Ufite imyaka ingahe? Iyo mfite se urishakira? Wamwumvishe. Yumva ko wafashe ku ngufu. Kuko Mfite abagabo imyaka mwakowe. 13. Amaye nka Sirasi ngo ego komana rero, ni imyaka ingahe? 13. Mudugudu, mana yanjye, mbabura agahinguka ngaha njyewe Wajya ukareba kumureba se we n'uhazi? Akamvanira ishyano We ry'umugore n'uhazi wawe. wajya kumureba. Njyewe kanzisha, reka Njyewe ujya kumureba. musanga ushaka. Ariko ntabwo nsohoka, ntabwo nsohoka. Wisa kigiye he? Akumana icyo kiyo mufata nicara hano. Ariko reka nkubwire, jewe maragowe mana we, uburyo arya ibiro 2 by'ubugari wagira hano bifite arayinjiramo ambajije, arayinjira do. Reka nanjye nahita amenya ko natagize wese bite byawe wowe? Kuri kwitotoma se bya byungo Ako si waguze byamenetse? Wiki? Bya byungo waguze Byose byamenetse. birakureba, ibyo birakureba. Akanyamahanga. Aka nakumi ase ubu nzagira ishyano ry'umugore kiri. Ese icyungo wagitetsemo ubugari kirameneka? Koko kandi wa mugabo ushaka ucaka amahane. Iki se? Ushaka ucaka amahane, wamvuye hejuru wambaza. Aha. Nyamara umuntu nk'imyaka. Nyamara mfite ikibazo kuko nashobora kugufasha. Asuka akagabo kamvuye kandi ni nk'ibi nkubita nkamwe nshaka kambwira ngo wamvuye imbere. Watuje ugacisha make amazi tukumvikana. Ase utwumvikana, ngende kugura nawe uri kumbaza iki? Komeza inzira zawe, umva imbere. Si uko byanze, nari mfitiye boro. Wamvuye imbere, boro y'iki? Nari mfitiye boro. Ngombwira dore. Ah, kwisi ucisha make. So ufite boro se kisa niba urayifite? Njye hariya mfite ibyungo 30. Njye ndi umutwa mwana, ndi umutwa. Umva, biracyari bishyashya. Niyo uvuye mu ruganda. Ntabyungo ntabyungo ni isafuriya nshyashya uri kunzanira. Ngiye mba isafuriya, iby'ibyungo ni ibya kera, ntaby'ibyungo. Shamani, icyungo usubanze wanze kuza kuneza imbere mana. Umwe wanjye rero njye nanakubwire n'undi munsi njye n'ibintu bigezweho wayibonye impeta ye. Reba njyewe iyo uje noneho ihita nanagusoma. Njye reba irangi ry'amakenya uri kuzanira ibyo, njye nsigaye nteka kuri nuza kuri gaze, ntabwo rero muraza. Uyu uri kwita metalike iriho amavubi. Isosi afite zingahe? Afite 20 wowe. Aka kanakumira. Metalike urazizi wowe? Iso afite 20, ubura kwiba niryo tutagukubita wibye ibitoki, niryo tutagukubita. Reka ntabwo mpa mu rugo. Yarabamenye. Ahubwo Wajya ukamva mu maso. Mfite deal ubwira tujye kwiba, nabonye ahantu hari amatike yakuze. Ngo kaizo nakwica mugone urazirya. Wapi? Kandi abona warese mwana. Ushatse wareka tukajya kwiba amatike. Kandi ndabona warese. Kandi njyewe ndabona warese mwana. Ndabona warese. Kandi warese wowe. Kandi we warese. Akubi koko. Mwakabyara. Dara kaisa ndagukubita wowe. Kandi we ndagukubita. Kandi ndagukubita. Kandi ndagukubita. Mutabara. Wanda kandi mwana je wa mujura we waje iki kisamba nanjye cya kigiye kunyiba muhave tazagera kumenyera amana. Uyu mugabo ndamurenganyije, uyu mugabo umugore wawe yaje kunyamaje mundi umwicisha inzara we wawe ushaka kunanira mu mudugudu wawe, mudugudu wawe ushaka kunanira ku kanunu wakiki wowe uri mudugudu uri umubaji ese uzi ko natana kwereka nawe ah waba wanzire ase mvimpe ako kanunu wakiki akaba kasaku mudugudu banyu banyize mubaze nk'iyi myaka kuko icyo cyo gisamba ngo mutugure kamuganya cisha make cisha make nye cisha make sibyo aka kantu ugiye urebye ubundi nkacucumisha ibishyimbo nkacucumisha ibishyimbo turako kantu reba urabona kadakora nese katariho imbyiro reba kariho ibishyimbo kantu kariho imbyiro ubundi nako kugira mu mudugu nabirenze ibishyimbo se bisa umukara bibahe ni imbuto yaje nshyashya se mbe nkashano mwenze tuganire ahantu se naho utekera kaza nka hariya reka nza nkashyire mu gikoni ariko uraniba wa mugabo ntabwo niba tuvugane sibyo tugende natwe tuvugane mudugu ayo hano utagenda ducika ndabacika se ndabanjye no mudugu kundenganya shaka kunanirana mu mudugudu wawe jewe no mugabo atanzi wawe no mugabo atanzi murandekanya rwose jewe no mugabo atanzi wawe kurya ibitende bitemye urambaza iki nta mudugu bakucishijemo ijisho njye ntabwo naha nyakurya ibitende nyakurya ibitende icara mu gira ntabwo nabanyicaye sinagana nawe uko sinabanyicaye mbwira amagambo ngize 81 sibyo ntazabona ibyo niviriye Kigali i Kigali doko wakira kirimo kiraseka shaka uri kunyereka aya menyo i Kigali ino n'abana b'abanyacyaro njye baratatu ese ibi n'ibiciro mumenye ngo ni mudugudu wowe uri mudugudu do ni ibirayi biri mu karere uri mu karere Kigali se barero mubwire asa mudugudu ndebe wa mugabo kandi mudugudu no mugabo turaseze icyo mudugudu reka mubwire dukemura ikibazo cyacu neza ubundi njye nkunda kuvugana n'abantu bazi icyongereza dukemura ikibazo cyacu neza tutabangamiye utagize urimo urazana umugore urimo urazana ngo uwo ngo nawe uramuzi yariba ariko nagufasha cyarananiranye ubundi se si baguhuraguye bakize bari baramukubise se gusa se njye ntabwo nari mari ubwo nari ndi nyine hanze ntabwo ari ugukubita hakubitaga nk'uwica inzoka ntabwo sirara buranye ibyo ngibyo mwari murimo jya undeke baragakubise ariko byo ngo ngo mbona amahomba nanamuceka ariko urafite metalike ruriya ni ukwitsamura rugahita rugwamo imbere wamwumvise ako utamira ikiruru uri guseka cyangwa ugaseka muhinya ndakurya ibitanda bigaze kandi do kandi nuku kandi mudugu nawe ndaguceka kandi mudugu nawe metalike wowe irya se ni iryaso harya mu gikari harimo izimeze gutya wagira ngo bibiramo akoshaka aka kasa karengane ziko nakijijwe kasa karengane nuko natazanye touch zanjye ko natazanye touch zanjye ngo bakamera mwambe sire hari umuntu wapfuye perezida agiye kunshyiraho utunyenyeri tuzajya tunamurikira nijoro kudukinisha ariko ngwiki kudukinisha uzabibona do reka nigendere shaka nigendere ndabona iwawe genda kagenda inambitse kagenda utambitse Yesu we n'undi munsi ahubwo ahantu nuko nta kintu kizima kirimo ibi bintu birakabije ahantu nuko nta kintu kizima kirimo reka mbanze nkubwire mugomba gusubiza mbanze nkubwire reka njye nigendere reka nkubwire 81 wowe wagisabwe wewe duhu wowe komagura iso nkamukomagura wafite izihe mbaraga se unywa ibifuzo aho unywa ibifuzo ukagira imbaraga nakunda arya navoka mu gitondo ariko karanya gafashe neza ajye kukwivuza isombe ubundi ubona icyo urarira n'amateke na voka. Warasohotse ugenda umutwe no Aranga. utangira n'ubupfu. Aranga kurya kugira adasonza. Mutarwana, Umva mudugu, aranga kurya kugira adasonza ngara. Ibyungo byanjye adasonza. Uranga kurya kugira utananuka yo. Nanuka ariko urabona mbaye. Ndabubona. Ise Wapi bitari byabyeyi. Reka nkubwire, Reka reka tuburane ku nkubwire bwacu se bwacu. njyewe, nkubwire se ukuntu byagenze, wenda nagusubize wowe nagubwire naku. Reka amagambo yawe Ahubwo ndagira ngo umbwire uwo muntu yagusutse gutya. Uyu muntu Si yaragusutse. imbobo se, ni imbobo. Undeke mwabi. Ni ububobo. Mbona bikaraza Reba ukuntu karodineri bikaraza. mba ndiho. Yewe se wowe urutwa rurahengamye. Kugenda kagenda bukurireho. Kandi shawe wakirarawe. Nta n'abakomana.